Twizere yuko mumeze neza cyane, mumeze neza cyane, bakunzi ba Rewo Sport TV. Twizere yuko ibintu bimeze neza cyane, abakunzi ba ruhago nyarwanda. Twizere yuko ibintu ari bombo, abakunzi ba Rwanda Premier League, abakunzi ba Rayon. Twizere yuko aka kanya mumeze neza cyane ku ntsinzi yanyu y'igitego kimwe mu gice cya mbere kikaba kirangiye. Aba rero twizere yuko cyane rwose mufashe iry'iburyo ubu ngubu. Ewana, aka kanya Rayon Sport nanone iri ku mwanya wa mbere, aka kanya ihagaze neza cyane. Ndababwiza ukuri yuko nubwo iri kubura abakinnyi benshi, mubizi neza ibibazo birimo, ariko abakinnyi babashije gukina bari kugaragaza urukundo cyane, bari kugaragaza umutima wo gukunda ekipe cyane. Ndaje twinjire rero mu gice cya mbere, turebe ukuntu byari bimeze, turebe ukuntu igice cya mbere kirangiye bimeze cyane. Ni fire cyane, ni fire cyane. Kanda subscribe kuri Rewo Sport TV, ubundi ufungure ako kazogera, ufungure notification kugira ngo tuzajya dusohora ibiganiro ujye uhita ubibona cyane, ujye uhita ubibona cyane, ubundi ibintu bigende neza, ibintu bikomeze bibe wane. Wewe kanze rero, uri umuntu w'umugabo cyane, uri umuntu w'agaciro. Reka tukubahe, tukubwire ngo coup de chapeau, salute. Ewana, indabyo ni izawe cyane. Twigarukiraho kuri match irimo kuba aka kanya, kuri match irimo kuba hagati ya Rayon Sport na Rutsiro. Bimeze bite? Bimeze bite? Benshi cyane, benshi cyane bari bazi yuko ngo Rayon Sport iri bukubitwe byinshi cyane, kubera yuko murabizi abakinnyi benshi cyane babanzagamo ba kizigenza, bamwe bibwiraga ko ari ba kizigenza, ariko ntabwo ariko biri. Umukinnyi uri muri Rayon Sport wese afite ubushobozi bwo gukina kandi agatsinda. Bariya bantu bo murabizi neza yuko bibwiraga ko aribo bagize Rayon Sport, bariya bafite naho Mburenga, bariya ba Haji Iraguha, bariya ba Bugingo Hakimu, bariya ba Nsabimana Aimable, baragiye bagambanira ekipe bazi yuko ngo ibintu birangiye cyane, bavuga bati ibintu birarangiye ekipe, ubwo twishyize hamwe gutya tukaba tutari muri ekipe, iyi ekipe ntabwo ishobora kubaho tudahari. Ariko ntabwo ariko biri. Ukurikije Rayon Sport uko iri gukina, birashoboka ko yatsinda n'ibindi bitego, birashoboka cyane, uretse ko nyine harimo kubura akantu ko gufinishinga, harimo kubura umwataka urangiza ibintu. Ariko rwose biragaragara yuko Rayon Sport iri imbere cyane, iri imbere cyane. Birashoboka cyane ko iramutse igumye ku iyi rythme iriho, Rayon Sport ishobora gutsinda n'ibindi bitego cyane. Bafana ba Rayon Sport rero, twizere yuko mufashe iry'iburyo. Abaje kuri stade, nubwo atari benshi, reka tubanenge rwose, ntabwo twabashyigikira, reka tubanenge yuko mutitabiriye rwose, mwacitse intege. Kandi biracyashoboka, biracyashoboka, nk'uko iyi match bayise match yo kwiyunga n'abareyo, match yo kwiyunga n'abafana, match yo kwiyunga n'abakunzi ba Rayon Sport. Ndababwiza ukuri yuko ibyo bintu birimo birashoboka cyane, birimo birashoboka cyane. Ariko abahari reka tubashimire ko bitanze bakaba bahageze, kandi bakaba barimo kugerageza gufana, barimo kugerageza gukoresha ubute bwabo, ariko bagakoresha imbaraga zabo zose. Rayon Sport rero aka kanya rwose umwanya w'icyubahiro iracyawuriho cyane. Ubu ngubu ni ukusenga tukareba ko byarangira gutya cyangwa se ikongeramo n'ibindi, ubundi ikaguma ku mwanya, dore yuko abakinnyi bahari basezeranyije yuko Rayon Sport batagomba kuyitenguha, aribwo bagomba kugaragaza yuko bakunda ekipe ya Rayon Sport. Ni ibintu bitangaje cyane kubona abanyamahanga, ni ibintu bitangaje, ni n'ibintu utapfa kwiyumvisha. Ubundi dusanzwe tuzi neza yuko mu makipe y'ahandi usanga abanyagihugu aribo bihangana, usanga iyo badahembye umukinnyi, iyo ekipe itarahemba ifite nk'amezi 2 yenda kugira 3, dore yuko 3 iyo ageze bayijyana muri FIFA nyine bakayireka, usanga abakinnyi b'abanyamahanga bo rwose babivuyemo kare biryamiye. Ariko biratangaje kubona abanyamahanga bari gupushinga, bari gushyiramo imbaraga nyinshi cyane zidasanzwe, ariko ugasanga Abanyarwanda nibo bavanze ibintu. Ntabwo umukinnyi nka Iraguha Haji yari akwiye rwose kwigunga kuri Rayon Sport. Umukinnyi nka Bugingo Hakimu, abakinnyi wakwita abana b'ikipe, ntabwo byari bikwiye ko bakwigumbura kuri Rayon Sport. Abakinnyi nka Nsabimana Aimable, yenda tuvuge yuko Omborenga we nibwo akiza, yamenyereye APR ikorera ibintu ku gihe, tuvuge yuko n'iyo pressure yayigira, na mentalité yo kumva ko nyine wahembwa, yahembwaga neza cyane, yabigira bigatuma avanga ibintu. Ariko se nk'abandi? Ni ibintu bitangaje cyane, ni ibintu bitangaje cyane. Ushobora gusanga nyine bo hari uwabashutse, bakaba bizeye yuko bafite ekipe bashobora kuba bazahita bajyamo, dore yuko n'amasezerano yabo arangiye cyane, ararangiye. Niyo mpamvu rero bari kwigira uko biboneye. Benshi muri bo amasezerano arangiye, ariko abasigaye nabo nicyo gihe cyabo cyo gukomfirima, kuko baracyikenera umwanya muri Rayon Sport. Barabizi neza yuko Rayon Sport ari ikipe ikomeye izasohoka umwaka utaha. Nta mpamvu rero, bakeneye kuba bari muri Rayon Sport. Niyo mpamvu barimo gukina, bari gutanga amaraso, bari gutanga imbaraga zabo zose zishoboka kugira ngo barebe yuko Rayon Sport yatsindiye umukino ikazatwara shampiyona, bigatuma babona n'ayo mafaranga mu by'ukuri, kuko niyo mafaranga adahari none azava he? Niba abafana mutari kuza neza, abakinnyi nabo ntibatsinde babone kiriya gikombe, amafaranga azava? Niyo mpamvu rero tugomba kugira ubumwe bw'Abareyo, ariho bugomba kugaragarira, mukiyegeranya, mugafana ikipe, mukareba yuko amafaranga yaboneka, abakinnyi bagahembwa, ubundi ekipe nayo ikaba yatwara n'igikombe, igasohoka muri Champions League, ntisohoke bavuga ko ihetswe na APR. Igice cya mbere kirarangiye, gusa muri iki gice cya mbere Rayon Sport yahushije uburyo bwinshi, yakabaye ifite ibitego bigeze kuri bibiri, ariko nyine ntibyakunze, ntabwo byagenze neza. Ariko haracyari iminota 45. Rayon Sport nikomeza kuri rythme iriho ishobora kwishyura nitirara cyangwa se icika intege, kuko Rutsiro nayo iri kwataka cyane pe. Rutsiro iri kwataka cyane isaha ku isaha. Rayon Sport ntabwo irizere yuko yatsinze, ikeneye igitego cya confirmation, ikeneye igitego cya sécurité kugira ngo yizere neza ko ibintu yabirangije. Niyo mpamvu umukino uracyashyushye. Idakoze gutyo, Rutsiro ishobora kuyishyura bikarangira binganyije, kandi biramutse binganyije murabizi cyaba namwe, APR yahita ijya ku mwanya wa mbere. Kandi imikino isigaye ni mike cyane, dore ko Rayon Sport ifitemo n'umukino wa Polisi, ariko irangije uyu neza byayihereza motivation, bigatuma izajya gukina na Polisi ihagaze neza, ifunzemo n'abafana, kandi yaba yiyunze nabo bagaruka cyane. Gusa tubwire abafana ngo mugerageze, mugerageze, mugerageze muhaboneke cyane, mugerageze muhaboneke cyane. Byose birashoboka, byose birashoboka cyane. Birashoboka ko iyi minota isigaye Rayon Sport yatsindamo n'ikindi gitego cyane cyane. Rero reka twizere ko mumeze neza cyane aho muri hirya no hino. Wow, ni Rayon Sport TV, amakuru y'imikino yo nakagaruka, turakomeza tubabwira uko bimeze cyane.